Amen. Amen. Ndanezerewe cyane. Nanejejwe n'indirimbo twatangiye turirimba. Ivuga ngo yadukirishije iyami byimbaye. Yego. Noneho atubera gukiranuka. Yego. Sicyo cyonyine. We yaraturishije twarabo kurimbuka. Twakivuga ubuzima. Amen. Amen. Gregori nawe yavuze ngo iyo tumaze kuba abana Imana iraturera. Yego. Ikaturera, ikaduha ijambo ryayo rikadukuza. Noneho tugatangira kubaho nk'abantu bakuru batakikoraho amapipi, batakikora mu myanda, batakicara hasi. Amen. Rero nibajije jewe kuri ako kagendo ko kwicara, gutangira wicaye hasi, ukamenya ko ari bibi kuko harakenge waciye, rero ukongera ukigira imbere. Ubwo rukundo rw'umubyeyi ruba rukura hagati y'ubwo bwana no mu gihe uzaba umaze kuba umuntu mukuru. Amen. Niba hari igihe tumenyera imbabazi n'urukundo rw'ababyeyi bacu, ni muri icyo gihe. Amen. Ahubwo umaze gukura, umubyeyi akora nkaho atakigukunda kandi agukunda, ngo akureka ngo utangire nawe kugurukisha amababa yawe. Amen. Yesu hari igihe ajya avuga amagambo nanjye nkatekereza navuga ukuri. Ntako atagize kugira ngo atwereke urukundo rw'Imana agirira abo yabyaye. Uzi ko ngo mwebwe muri babi, mwebwe muri abagome, mwebwe ariko muzi guha abana banyu byiza. Ngo kuvuga ngo mwebwe babi muzi kubona umwana wanyu yicaye hasi, ukamugenzereza neza mu mutima w'ubugwa neza ibikwiriye ikigeraje mu bubi bwanyu. Rero ugahita wibaza, Imana yo yabyaye ibyara abana binjiji mu mwuka, nkuko natwe tubyara injiji mu mubiri. Yo nizabona ako kana kayo kicaye hasi, iti gafata igakubita umugeri kisage kamaze kuva muri gehinomu. Ukuntu Imana twayicuritse, nyamara mu bubi bwawe yagushizemo icyo kintu cy'ububyeyi kugira ngo yo izakwigisha imiterere yayo mu mwuka twawe bizabyara. Aho rero iyo ndimo kuririmba indirimbo ngo yankirishije imibyimba ye ambera gukiranuka, noneho si ibyo byonyine, akambeshaho. Haleluya. Akambeshaho. Rero ubwo buzima bw'Imana kuko ntigaragara, iyo attitude yayo mu bo yabyaye niyo yerekanira mu itorero. Kuko itorero niyo mugore. Kristo ni mama. Kuko Bibiliya avuga ngo yabonye yuko gukungana n'Imana atari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo aca bugufi araganduka. Ako n'agakritere kakaranga umugore, kuganduka. Abagore mugire gandukira abagabo banyu. Afite umumama muri we. Nuko ngo rero niba ari umumama afite santima kuko yagiye, kuko n'ubundi kumusara avuze ngo azabona ibiva mu bise. Hari umugore mu murimo, hari umugore mu murimo kuko icyo yabyaye akigirira, hari umutima gifitiye. Iyo rero yabyaye we ntacyo bimubwira kubona umwana we yicaye hasi, ntacyo bimubwira kubona umwana we yikozeho
amakaka n'amapipi urumva kari imyanda ntacyo bimubwiye kuko abona ko ari umwana abo icyo akora muri bwa bumama bwiwe muri bwa bugore amuhindurira imyenda akamusa umwana agakura iyo akuze rero sasa ya investissement ya nyina niyo imugaruka urumva niyo umugabo n'umugore bashwanye umugore akubahuka tu akavuga nabi nyina w'umugabo ngo umva uri mafame ndagukunda naragukoye ariko ntugira kuri mama umva genda pole pole kubera iki cyane nk'ababyeyi bahaye amateka abana babo y'ukuntu babareze barakura nyina aba ari ikindi kintu niyo mpamvu abanyarwanda bavuga ngo akabura ntikaboneke nyina w'umuntu buriya akabura ntikaboneke ni Yesu Kristo. Iyo rero umwana amaze gukura iriya investissement y'urukundo nyina yamutayemo niyo umwana nawe mu bukure bwe agaragariza nyina. That's why Yohana yavuze ngo suko ari twe twabanje gukunda niyo yabanje kudukunda iyo investissement y'urukundo niyo natwe igarukira Imana. Rero mama izinjije reka mbikishije mu mabari kugira ibintu burakari y'abantu barimo gukunda ubuntu bw'Imana. Ubwo buntu bw'Imana bw'investishije urukundo ni gute ushobora guhindukira noneho kujya ubabaza uwo mukunzi wawe wabestishije urukundo muri wowe impossible yo kuvuga ngo ntibikabeho. Ubwo rukundo rero rw'umubyeyi ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye ku mwana we. Iyo rero natwe Kristo turimo kubona mu bwana bwacu dukubitwa hasi Kristo agahana, iyo dukuze tuvuga nka Paulo ntabwo niteguye gufungwa kubi hari no gupfa kubera iki amaze gukura yamenye urukundo Yesu yinvestishije muri we. Ubwo muntu rero bugatuma yumva yuko nawe gutanga ubugingo bwe ni itoto. Haleluya. Dusomye amagambo akomeye yo muri Zaburi yuzuyemo ubutumwa bwiza mana yanjye, byongera kandi kuzuza kandi kuva dukunze Yesu. Dawidi aravuze ngo ibitambo n'amagasinzi naremanywe gukiranirwa, mu byaha niho mama yambyaye. Nko kubwira Imana njyewe ubwanjye nzi icyaha ubwanjye kabisa nzi icyaha, kuko gukiranirwa Mana ntikugaragara, gukiranirwa n'ugufatika. Ntabwo umuntu ashobora kuvuga ngo nakiraniwe kuko yakoze igikorwa runaka. Gukiranirwa ni imitekerereze yawe. Kuba gusa Uwiteka ashobora gutekereza muri uyu murongo wowe ugatekerereza muri uko gukiranirwa deja. Ibyo rero umuntu arabivuga, nta munsi n'umwe Imana yigeze ihuza n'umuntu. Ariko kubera mu isezerano rya kera umuntu yavugaga iki Imana yaza kwintervene ikavuga ibi. Dawidi ati ngiye kubaka inzu, ati ntabwo wari uri buri. Yesu nawe nuko mu kubaho ntabwo yigeze ahuza n'umuntu. Kubera iki umuntu avukana gukiranirwa, ibyo yibwira iteka biba bihabanye n'iby'Imana. Dawidi rero avuga ngo jyewe iyo mitekerereze niyo navukanye, noneho muri Teresa nta kindi nikorera uretse ibyaha. Nkuko mwene data Gisabere yabivuze, kumenya ibyo kuri Dawidi yari intsinzi. Umva rero kubimenya uyu muntu yahishuriwe bikomeye. Donc yahishuriwe ikibazo kidashobora gukemurwa n'ibitambo n'amatungo no gukora cyane. Mwumva iki kuko mu mategeko babwirwaga ngo nubone kwaho icyaha uzabigenze gute? Abasoma Bibiliya
nubone kwaho icyaha abarewe igice cya 4 aha uzazane gafite kandi ndende mukuri niba Dawidi atahishuye ari muri Zaburi 51 ari amagambo yari kuyavuga namenye icyaha cyanjye nasambanye n'abasheba ifite ihene ariko avumbuye indwara idafitiwe isoko yayo avumbuye indwara apana icuririzi isoko avumbuye umuzi noneho aje gufuya mu mategeko kuko muribuka yuko abami bategekwaga gukopiya igitabo cy'amategeko bakigumana kuba cyabaga mu kubatanga agikoporore kugira ngo aje asoma yibutse amagambo y'Uwiteka atazayibagirwa none atangiye gutegeka uko abyumva kuko ngo muri kopi yarafite yarashakishije umuti w'icyo kibazo afite mu mategeko arabura we yarazi umuti w'ibyuririzi mu mategeko za nihene urumva ugenda utambe ubundi icyuririzi kibe kiratwikiriye igitangaje nuko icyo Dawidi yahishuriwe n'uyu munsi abana b'Imana ntabwo barakije abana b'Imana bahishuriye ibyuririzi by'indwara niyo mpamvu iyo uvuze ngo byararangiye ubu mu mvugo yabo bisa nkaho Yesu ntacyo yakoze kubera iki bo bari mu rugamba barwana n'ibyuririzi kandi bishira ni nk'uko uyu munsi umuntu ufite virusi ya sida akorora gato kwa muganga bagatereta icyuririzi ashira ukwezi akazamuka zona ajya kwa muganga bagatereta icyuririzi bamwe se muganga none se ikibitera shukuru utagikora yishitera gazana reka tube turwana n'izi uko rero n'icyaha gifatwa hano hasi Yesu ntabwo yakirangije iyo icyuririzi kize bakubwira ngo Yesu ihane byamuse fata umwanya turi mu isi dufata ibihe dukubita iminsi 3 ku musozi uriririye ukamere yawe donc ni ikibazo kitarabonerwa umunsi n'isidi itarabonerwa umuti Dawidi rero yahishuriwe ko mu mategeko ikibazo afite nta muti kirimo ari umuti w'ibyuririzi iyo bikurwaho n'ibitambo n'amaturo nari kugira gute babigwambi sibyo ngiye noneho amaze kubona yuko nta muti uhari ataba umuti nta handi umuti Uwiteka niba rero yakunda kuvuga ngo Uwiteka ni wowe gakiza kanje ni wowe gakiza kanje gutabarwa kwanjye n'ubuhungiro bwawe ni wowe mwijuru rero wabarakiviva Dawidi uhishuriwe ikintu kizahishurwa hariya Yesu nawe ati ibitambo n'amaturo ntiwabyishimiye udore ndaje kugira ngo nkore ibyo ushaka wamaze kuvuga ibyo ibitambo n'amaturo wari byo bitambo nk'uko amategeko avuga ntiwabyishimiye udore ndaje nkore ibyo ushaka kuko gushaka kw'Imana kuko kwakoze aferi kwatumye twese bitewe n'iki umubiri wa Yesu watambwe ube bihagije iteka haleluya umva rero ngo umwuka wera nawe yahise arahira umwuka nawe ararahira ubwo rero umuti ubonetse utavura icyuririzi ahubwo winjira hariya mu mizi y'ikibazo ukarangira udarahiye rero ibyaha byabo n'ubuzambe rero ababifatira hejuru ngaho ngiki cyatumye Yesu avuga ngo birarangiye umusaraba nuko Yesu ko noneho akemuye ikibazo cy'icyaha noneho gukiranuka kw'Imana kuba kurabonetse ariko Dawidi yarwaniriraga cyane
yarwaniriraga cyane cyane agushaka guturutse ku by'Imana yikoreye bwayo. Kandi ko ndababwiza ukuri, iyo Imana itaza kwikemura icyo kibazo cy'icyaha, nta muntu n'umwe, nta kintu na kimwe cyari kuzazana icyo gisubizo, cyari ku Imana ubwayo. Imana rero yiremera gukiranuka kwayo kwiteka, iragusiga gusa urashaza, ko abarundi bavuga iragusiga urashaza urabera, ikaguha ndere, ikaguha uwizeye wese. Rero uyu Yesu Kristo, impamvu twishima tukanezerwa, twaririmba indirimbo ivuga ngo yatubesheje turaho kurimbuka, kuko atagipfa tuzabanaho nawe. Amen. Ubwo atagipfa akaba yarazukiye kubaho iteka byose, natwe abamwizeye muri yo tukaba turiho atari ku bwacu, tukaba tubeshejweho nawe. Iyo niyo assurance na garanti. Ni ukuri kuba dufite ibihoraho bikarindwa n'uhoraho, niyo garanti. Gushidikanya kwaturuka mu kuba ngo ubikije ibihoraho, wowe upfa akaba ari ubirinda. Aho ngaho kabisa ufite impamvu yo gushidikanya, niyo kugira impunge urazifite kabisa, kuko wabikijwe ibihoraho kandi wowe ubwawe udahoraho. Ariko twahawe ubugingo buhoraho, noneho bukarindwa n'uhoraho. Niyo mpamvu hariya mu Baheburayo bamwita umuhuza w'isezerano, bakamwita umwishingizi, assuré udasorasi national. Ni assuré, donc niwe wishingiye icyo kintu yatangije. Mpamvu hari amagambo menshi ya Bibiliya agenda yemesha abana b'Imana. Urugero nyirivuga ngo niwe banze ryo kwizera. Uzi ko bivuga ngo twahawe ibyo kwizera rimwe ry'iteka, twahawe kwizera kwiteka. Noneho Bibiliya ikavuga ngo sasa uko kwizera kwiteka banze ryako ni Yesu Kristo, ni nawe ugusohoza rwose. Urumva wa mwana uvuka avukanye kwizera kukiri guto, ariko noneho Imana ubwo ngo nigiye nanone uzazana uko kwizera gukure kugeze iherezo ryawo. Yatangije umurimo mwiza, ariko ni kuki tutumva yuko muri iri sezerano rya Yesu ni ukora twebwe turi buhana. Ni isezerano ryacu rya mbere ry'abasogokuruza, ni twebwe twahamagarirwaga gukora kugira ngo bikubesheho. Niwitondere amategeko n'amateka ukabyumvira, bizagira gute? Bizakubeshaho. Iryo ni ryo ryacu. Ritunaniye rero, ikibazo nuko tutaremerera ko byatumye bitunaniye rero. Imana yavuze ngo noneho ikiruhande ntibyakunaniye, uracyafite agateka, niba ugifite noneho komeza. Ariko rero byakunaniye ngo wigiye, Imana rero irabyitangirira, irabikora kugira irabirangije. Noneho wanyizerera ibindi binakoze yuko bishobora kugukiza. Ukigira gutyo kibishidikanya sawa, wawicaye hari ubyizeye rero, ubyizeye neza, uricara hasi. Aribyo byitwa isabato, bitavuga mu isabato. Amen. Kwimana bivuga ngo narangije gukora umunsi wa karindwi ndagize gute? Nawe rero wizeye, okay, ngiro tuvukane sasa. Kwica isabato rero, kwica isabato mu gushaka gukora iby'Imana yagize gute? Yarangije.
mwumve rero mu isabato y'umubiri rero mwumve rero ukuntu Imana yarakaraga yarakaraga ariko nukuri nuko Imana ari umwuka tutumvira mu mubiri wareba muri Yeremiya ukuntu yarakaraga ivuga bici isabato ukuntu izabatsemba ariko ni Imana kweli umunsi amasaha ngahe yaruka ikagira uyu mujinya kumbi yari irimo kuvuga isabato yayo ubwiza yarangije gukora umurimo none wowe ukawukereza kumva yuko hari icyo wawongeraho kugira ngo uruhuke ita yishima mu mutwe ko mbega umunyagasuzuguro ntukabone ko tuwanyije imbaraga ku buryo nakoze igice naho kumva yuko yakongeraho ikindi kugira ngo byuzure urututse Imana uwo ni umunyagasuzuguro yaransuzuguye rero kugira ngo icara Yesaya ati rero nimwituze muzahabwa agakiza mwituze nimwituze uzahabwa agakiza kandi nimwituze no mu byiringiro uzaherwa imbaraga umwana w'umuntu ko akunze kwishyiraho ikintu cyose ko abashaka kuvuga yuko yagira amashares umuntu abashaka kuba umuaktionnaire nawe urumva agira imigabane agiyemo imigabane muri byo bisaba ngo ya aho tuziruka urumva muri iri sezerano rya Kristo nta ma-action tuhamagaye nta ma-action uricara hariya noneho ubeshweho umukorera umurimo umwe ari wo mwene data yavuze iyo umukorera umurimo wo kwizera wa buri munsi wizera iki se ibyo yarangije noneho bikubesheho ariko mubwiza nushaka gushyiraho ama-action uzi actionnaire icyo azakora nyiri umushinga azajya kwereka yuko izo shares zawe zitaragira gute zitarashira uzajya wongera ama-action buri munsi kugeza umunsi uzakuzamutse niba ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera niwo murimo Imana igushakaho ariko ama-action yawe y'ibikorwa ntayakeneye ushatse gushyira bitobanga kabisa ahubwo mukorera wa murimo yagusabye kandi dore n'uwo murimo uzi ko ari nawe wongera kandi akawufumbira kugira ngo urusheho gukora agukubita ijambo rikareba kwizera ugakura mu kwizera ejo kandi agakubita irindi njya mbwira abantu namenye umurimo nzajya nkorera Imana n'uyu ni ukuza mu materaniro nicara kiva mwene data avuga kajya hariya rikarema kwizera mwene data undi akavuga bikarema nakwizera mujura kuva ngo urinde iyo utashaka kuvuga ngo ngiye kurwana na ya nyamaswa yitwa kamere iragukubita hasi kuko nicyo Yesaya yavugaga uriruka ku mafarashi wanje gutuza ngo ubone agakiza wanga kuguma muri ibyo byiringiro uhawe n'agakiza ukavuga ngo nziruka kandi nindiruka ntabwo nzirukanisha amaguru ziruka nka ku mafarashi si ifarashi isanzwe y'imbaraga umwuka yarakubwira ngo rero n'uwo mwanzi ukwiruka uzakwirukansa ntabwo azajya gushaka ifarashi y'inyanege ngewe azashaka indi kurusha kuko rero hano hanze twigishwa nabi ukiga strategy zo kwica kamere nayo ukiga strategy yo kubaho muri wowe niyo mpamvu ukiraka hakaza kandi ukiraka ibi bizashira ryaka iyo ntambara agenda yize sinyamabura ukuntu nikubise urushi ndi kuri Sorasi hariya ukirwana na kimwe akazamuka ikindi nari kubise urushi ntawe samuraye kandi simo kurwana n'ikintu ntafite ubushobozi ndimo kwiga strategy yo kukirwanya nacyo tukiga strategy yo kurwanya hari umuntu warangije 7 aje ajya gusambana 7 sinyamba ubuhamya abo tuba turi kumwe ndababwije ukuri
Dawidi yahishuriwe ikintu cyiza. Ni ukuvuga ngo kuva amenya yuko we ubwe yaremanywe gukiranira, mu byaha niwe nyina yamubyaye, amaso ye ntiyavaga ku Uwiteka. Uyu niwe gakiza kanjye, niwe byiringiro byanjye, niwe mugisha mfite. Urasoma Zaburi ya 16 umurongo wa 2 ngo Uwiteka ni wowe mugisha mfite. Imigisha mfite ntabwo ari ubutunzi, no mu byo mu mwuka si amategeko. Wowe ni wowe mugisha ufite. Niyo mpamvu rero Gadi aje kumuhitisha mu bya bihana. Yamusubije gute? Yamusubije gute? Amubwiye ngo hitamo ibihano bitatu. Yigwire mu maboko yawe. Yigwire mu maboko. Agakiza ke kari hariya ku Uwiteka. Pana mu mategeko. Arungurutse amategeko yabonaga ingote y'amategeko. Ari n'agakiza gahari rubu. Aza kuwitesa abana uriya nubwo yarakama. Akiri imbabazi kabisa. Ume nigwira amaboko. Nguwo muntu rero wamanitse amaboko. Abona yuko muri we nta cyiza cyamuvamo. Niyo mpamvu usomye Bibiliya yose nta hantu na hamwe Dawidi uzumva Imana imutinya cyane. Shaka Bibiliya ngiri. Unarebye mu bigaragara yarakoze n'ibirenze ibyo Sawuli yakoze. We yakubise hasi itegeko nshinga. Sawuli we yishe ay'imihango. Yishe umuco mu yindi mvugo, yishe umuco. Dawidi yakubise itegeko nshinga. Gusambana, kwica, arenzaho n'ikindi. Nicyo nashaka kuvuga. Yarengejeho n'ikindi, uzi icyaha buriya Satani yasize. Yashatse kuba Imana nawe. Sasa mu mategeko ngo Isiraheli ni umugaragu wanjye, ni imbata yanjye. Uvuga ngo n'abanjye. Dawidi atavuga ngo ntabwo ari abawe, n'abanjye, ahubwo iyo wabugenda ubambarire menye abantu bamenya abantu. Sawuli we nta nubwo yishe amategeko. Bamubwiye genda urimbura Abamaleki nibutse ibyo bakoze Abisirayeli. Ngo ararimbura asigaza igice. Ashyira mu gaciro. Urumva? Noneho n'ikindi yakoze kandi nicyo yagikoze bamaze kumukuraho amaboko. Yagiye gushikisha. Dawidi we yagiye mu itegeko nshinga kabisa. Arakubita. Ariko uzi icyamukijije nuko yamenye ngo yewe ikibazo. Yendi ikibazo. Niyo mpamvu rero kubaho kwe no gupfa kwe yabisize amaboko y'Uwiteka. Decide. Hitamo mpeho nta handi. Ucira urubanza rwo gupana wandamye. Kandi umpaye kubaho nta wandisha. Uko niko yafa. Donc yabonye Uwiteka nk'agakiza ke. Ngiki cyo Yesu cyangwa ngiki cyo Umwuka Wera hishura mu isezerano bishya. Ubu niko gukunda Imana yerekanye. Nuko yohereje umwana wayo kugira ngo tubone uko tubeshwaho. Kubaho kwawe ubiko n'Uwiteka si wowe, si ibyo ukora. Dini ryaratwishe ngo kora akantu uzajya wibukiriza Uwiteka yibuka cyawe iki. Ujya ukora akantu kazatuma Uwiteka ajya kwibukira. Uwo akwibuke wowe. Urizi Uwiteka yibuka icyaha. Uwiteka akwibuke wowe. Yagira umujinya. Akwibutse wowe. Akwibuke wowe. Yibutse yahita arangira. Uwiteka uwari kuri afere ya Yesu yibonera Yesu imbere ye. Nagahita vivura Gadi kabisa. Gadi mukiranitse. Gadi muziranenge. Ko abona Yesu. Hari urwibutso rw'icyo Yesu yakoze. Hari urwibutso rw'icyo apana ibyo gengo. Ibyo Yesu yakoze nibyo bibeshejeho Imana. Rero bene data nta kindi cyadutera kunezerwa no kwishima no kumva ko tunyuzwe uretse kureba ibyo Yesu yakoze. Ariko ushatse kugenda unezerererwa mu byo wowe wakoreye Imana, ndakubwiza ukuri
uzabuhaye wa mwanzi w'Imana nkawe zo kujya gukora hasi na n'umunsi n'umuza kunezerera bagakiza. Imana rero tugire neza bwo kubyiza. Turifuza yuko twagira ahantu tumenya uko duhagaze imbere y'Imana. Turabana Imana igirira urukundo irimo kurera abavuye mu bise bya Yesu Kristo. Ndababwiza ukuri, Imana kuri bo imeze nk'umubyeyi, azaturira. Ariko murasomesha mu byo muri Imana ibwira Isirayeli abanyamubiri ntaswa abana babiri ngo naraguhetse kuvukira uruhinja kugeza umunsi uzamerera imvi nzakomeza uzaburiyenzi nzakomeza mbwire gute. Urumva abo barimo kubwirana abanyamubiri. Fata rero abavuye mu bise abo n'abagaragu bahushwe nayo na kontra. Nukora gutya nzakora gutya, nudakora gutya ntuzanyitegeho ibi ahubwo uzitege ibi. Fata rero uwavutse rero wabyawe nayo, wavuye mu bise byayo, waguzwa amaraso yayo n'akara kayo. Umwana niba umugaragu yabwiwe kuriya, Imana yo uwo mwana wayo ntizarushaho kumuhera. Kumenya ibyo rero bizatuma ukunda so, umwiyumvamo, umwibonamo. Urwo rukundo rero uzaba urimo kumva ni narwo ruzatuma nawe umukunda. Ariko niwishakamo ibyo gukora ngo bigaragare ko umukunze, ndakubwiza ukuri ntabyo uzabona, kandi nunabikora nabyo utagizwe nabyo. Abayoborwa rero n'umwuka w'Imana babishwaho n'umwuka w'Imana. Haleluya. Ntabwo arimo gushaka guhaguruka afite ubwuzu, niyo mpamvu ntabwo niho. Haleluya. Amen. Bazeni igihe ucecetse. Kuri iyi mpamvu abantu bara ku masaha ukubera imibiri n'ibyaha. Hari abantu baba bacungana n'isaha ukubera imibiri n'ibyaha. icyaha kabisa. Sipasi washa kwavuze ibintu bikomeye ariko tubyihanganire. Wenda ku bashyitsi yagiye batatumenyereye, nyine ubundi umuntu yagiye mu kiliziya ntiyinyeganyeza. Padiri akavuga dushimiye Imana, dushimiye Imana. Sibyo? Ni ibintu twasanzemo, nuko twavuze tubisanze ko bimeze. Wenda iyo dusanga ibindi cyangwa wenda nteka ko abana tuzagera tubyara ntabwo ariko tuzabasiga, niko ntekereza. Wenda tumaze nta n'imyaka 5 turamara turi kumwe gutyo, ariko nihashira 20 nteka ko bazajya baterana urimo afite icyayi wenda n'irindazi, sibyo? Cyangwa ima ry'agafiriti akumva ko byabaho ko yaterana arikora n'ibyo yakobye ntibyashoboka. Nabyo byashoboka bigakura. Ufite nk'agatasi k'ikawa byagenda neza. Ariko iki gihe byatugora, ugomba kwicara ureba gutya, hanyuma pasiteri yamara kuvuga akavuga ati dushimiye Imana, noneho saa 5 uzagera ukajya gutura, wamara gutura cyangwa se ugasigira umuntu ituro, hanyuma ugasohoka gakeya ukwitura ukavuga ugasohoka ugenda. Twabivukiye ibyo ngibyo, ariko nta kundi. Twavukiye muri gahunda mu bintu bimeze gutya no mu mategeko kandi, ariko nyine amategeko arayagira tunanira nyine nayo yandi uretse na yandi. Haleluya. Rero nanezerewe cyane, ariko nyine no kukwifata nabyo ni byiza. Impamvu narivuze ngo impamvu turaba ku isaha hari ijambo ngo bari gustave hari wabivuze ariko nasomye hasi avuga ngo kubw'imibiri yacu kubera kwiziza ibyaha. Sasa wowe utazapfa hano, umubiri wawe nta cyaha nta kirimo aho ngaho ho sava aho twapfuye. Utazapfa nta kirimo umuntu utazapfa akabategeye ngaza ngaha
ntabwo zabaho mirere na mirere. Uyu hari n'igihe wabona arimo regawa uyu mubiri mfite yewe ntabwo uzapfa, uwo nguwo uzamenya ngo mubiri nta cyaha kiri. Nubwo imibiri yacu ibipfuye izize zibya, impamvu umubiri upfa tugacyatira urusororo tukarenzayo uzasubira mu itaka tukigendera, ni uko uwo mubiri urimo ibyaha, urimo teme. nawe uyu wanjye urimo byinshi sasa na bwa burwayi na bya biti byose ni akaga. iyi nacyo ni icyaha, ni akaga, ni ishyano wa mugani ntabwo simwe nka byisi avuga ngo ariko ntabwo bisayo ngo shitani amanutse avuga ngo wasiwe ugushije ishyano. Ni ishyano ryibera ku isi, bigatuma rero n'iyi mibiri twambaye ipfa. ni ishyano riba mu Niyo mpamvu isonza, niyo mpamvu igira ngo ni icyaha. Wumva impamvu rero nabivuze. Niyo mpamvu saa munani zigiye batangira kwanyura, ariko hari igihe uyu tuzafata cyane basasa. Haleluya. Twambitswe undi mushya, undi afite aho uhuriye nacyo. Haleluya. Ariko niyo tunapfa sasa, kubwo twizeye tuzazukana umubiri we mushyashya. Haleluya. Ako nako amfashe uyu munsi twari imbanyi ngiye kubeshya uburyo umuntu ubwimura ari imbanyi ushaka kuvuga ngo nkora liste y'ibyo wariye akavuta bimenya dodo inyanya uriya ashaka kwibeshyaho bikeya akabangarira umuceri ngo n'ibishyimbo gute baba hari dodo utambiyemo n'ibirungo amasozo azi guteka umwaje ibintu yashyizemo buriya nawe usanga ari nka 20 ariko twariye umuceri n'inyama gute inyanya ntiwazibaza naturaho uturungo ntazi uko twibuka uyu munsi rero twariye imbani. Haleluya. Kandi turacyari some muri Luka 5. Ariko pe hano ni mu rugo, hano hantu ni mu rugo, wenda ntabwo uri wabyumva ariko hano hantu ni mu rugo. Iyo uvuze umubyeyi n'umwana, niba utarumva urukundo ruri hagati yawe n'ibintu simbizi nacyo ari igishushanyo baratwajya rwanda kuzana n'ibishushanyo akabitwereka neza. N'urukundo nkunda umwana wanjye nacyo ni igishushanyo, ntabwo ni ibintu byinshi ariko bituzuye. Kandi nahiritse gitari hano gusenga umubare mwafashije ndayihirika n'umugozi uvamo n'abandi arikoze ariko yari umunsi nabyutse ndibuzane n'abana hamwe barabakarabya barabambika tubibuza n'ahantu. Sinzi ukuntu agiye rero natinze mu rugo, sohotse gatoya ndababura kumva nyina yabajyanye noneho ndasohoka byose mbaza abana bari hehe, tubajyanye na mama wabo ariko sibyo mbura bajyana ahubwo nigeze mbwira ati ndi bubatware. Noneho nurira moto nyine ndaza hano ugeze aha agatima kajya gatera ariko ubu yaba azi ko yabasigiye se abo bana ngo nyine yabatwaye sinabonye bajyana ntigeze mbwira ko ari bubatware. Yaba azi ko se ari wabajyanye nanjye nkaba azi ko nyine ari wabajyanye kumbi bageze mu rusumbu mpamagara telefone ye nazamutara nyihamagara kumbi nabwo ngo nyine yabuze uko yafashe ndahamagara shwi uriya rero nakubise umugeni gitari mbonye ampamagaye ariko umutima ntabwo ubu ngiyo yaba atarayifata barageze nka Kicukiro kugira ngo koko bariyo mpamagare ntarifa nka perezida wa korali waze niba bari kumwe nabo kibaza umuntu mubira ibaze natuje numva ko abana ari ubaki ndaha ariko umutima uri ku bana tumubwiye ko turi aha ngaha umutima Imana nawe uri cyangwa umutima wawe bawe
haleluya uwo mpoza n'ijisho urumva kubona ugeze mbahozaho n'ijisho mbahozaho ijisho byahe ko baryamana nkaryama hariya mu gitondo nkaza kureba nyenzi se zizajya mu mazuru cyangwa mu matwi nari narajya pfutse amazuru yapfumye ukuntu niho bavuga ko inyenzi burya ijya mu direct basanga ubushishi inyenzi byose birimo tungiye kuka kagezi ziziruka cyamukoreshaga cyagisha ariko burya Imana ifunze yabikoze uri mu muntu wacu nta nyenzi usabuye mu zuru uzamubwiye ngo ntukajye gupfa bipanga nizo buryo hari karaye haraye barikoresha amariraza musubu amarira mu cyangwa utayizeye uzashyira ipamvu bazasanga biriyo hari uburyo yabikoze ku buryo nta kanyenzi nta kantu kajyamo sasa rero ntabwo ijisho ry'Imana ntabwo riri mu isi riri mu isi yabaze n'abamarayika bavuga ati warebye hano abamarayika bavuga ngo bafite amatsiko nabo ahantu Imana ihoze ijisho homa bimeze gute haleluya atugenda mu byiyumvo cyane cyane haleluya ahantu Imana uramutse nawe uzi ko Imana ihoza ijisho nukugera muri tayo uti mugize amahirwe ubwo nyirimo amahirwe araje kuko nyigiyemo njya Huye abantu bihuye turabasuhuye kuko nyigiyemo njya Huye ubwo nanyigiyemo njya Huye ugize amahirwe Eric nawe yakoze kuzana umusatsi okay nyigiyemo njya Huye umenye ko ijisho ry'Uwiteka niwe kuko waramuhetse sinzi wenda nanjye ndabakunda ariko nyine ko nyine bakunda kumva kuko mbabona nagiye mbona uburyo bagiye bamuhenda ntabikumva araracira agira guhengera n'iganga isi baya bashaka ko baramuhenze cyane sinzi nanjye ndabakunda ariko ikintu cyamuhenze ugihoza n'ijisho niwe ubizi ntabwo nabihakana bamuhaze inshuro eshatu muganga ati noneho rero genda gakeya kandi icyuma nigaramiye ubwo noneho niba ubizi ntawe urahangaha ugafite uko abizi ariko impamvu ze ikintu cyaguhenze ugihoza ntabwo Yesu adukura ijisho niyo twebwe hari twabimukuraho ariko we ntashobora kubikura ku wo yacunga haleluya amen ibyo bintu rero sasa kubyiyumvamo natangiye kumva ubutumwa bwiza ntangira kubwumva kumva buraryoshye ushobora kuba uri n'aha ngaha nawe wari ubutumwa bwiza buryoshye ariko buzakuryohera cyane wabwiyumvisemo wabwiyumvisemo noneho ku buryo wabwira aha ni wowe abana nawe wari wicaye hariya abana gufata ubibutse ndongera ndakubona aravuga niba ari Musanze sawa radiyo ntigerayo ariko icyo yumvise icyo yiyumvisemo nicyo tushaka izambaye n'ibindi wenda uzajya yumva wageze n'ahangaha ariko wenda ishuri nirangira uzayumva ariko nanone hari yuri Uwiteka ijambo ry'Imana wamaze kuvuka uzajya urya iby'iwanyu rero uzajya urya iby'iwanyu usome ibice 15 umurongo wa 14 Luka ngo nuko yisubiyemo aribwira ati abagaragu ba data ni benshi kandi bahazwa n'imitsima bakayisigaza naho jye inzara insinze hano haleluya uzamara imyaka nk'ingahe utahamagara umuntu wihana hano ubuterane hano n'icyumweru gitaha n'igikurikiye nta muzi igihe uhamagara bihana ubundi niyo gahunda yo kubwiriza amaze kwibwiriza bavuga ati okay ubu ugiye kwihanisha noneho kugira ngo ubwirize ijambo wowe ushyiramo akantu gashobora gutuma uhamagara abantu kwihana baba bati nta gatatu tuzamuha ubutaha akoze iki tuzamuha urufunguzo kuko we ntazi kwihanira kuko urufunguzo ntawihanisha ariko ubundi iyo ubwirije ugomba gusoza uvuga uti okay bakutamo akantu k'ubwoba ukuntu utabashaka kwakira Yesu
baza namwakire nka gatatu namwakire nka gatatu n'ubwo bwa mbere hanyuma hari ntongera guhaguruka birambiye ari kuri pasika kibuga umwaka wacu n'ubu ariho n'abavuze ati nzaba yahaguruka kuko natsindwaga nahaguruka kuko natsindwa nkahaguruka rero abana bazajya mu gupagani ariko kubera bwabwo haleluya noneho rero uriya mwana w'ikiraka afata umwanzuro we muri we afata ibintu arabigurisha ashatse kubita ku mufuka arangije aragenda abyaye uko abyumva niba nkubwiye ngo nubwo uri hariya ushobora kubwirwa cyangwa kuko nkubwiye ngo nzaza nkubwirize nangiye gucira imana inzira ariko nayo ubwayo ushobora kukubwira haleluya arangije ngo yisubiramo uko niko ushobora kwisubiramo wicaye aho mu ntebe yisubiramo agenda hari ibintu yibwira ngiye ariko ageze hariya ngo yisubiramo byaba bikunze kuko yarumvishijwe avuga ati rero hariho ibintu nakoze amabi ariko data we kunyica ntabwo azanyica tu urumva ikintu kutamenya nawe ntutware imvange kutamenya imvange nziza cyane kutamenya iyo aza kwisubiramo asigaranye nk'igihumbi aba yagize n'utuntu atahana wenda akabona agatike ariko nkeka ko yaje n'amaguru cyangwa wenda akabona rusuma ateze da ariko yisubiyemo arabimurangiranye neza ageze hato hari bapfa abuze gato bapfa kugira ngo yisubiyemo avuga ati kupada hari abantu rero ngo bishwe n'inzara kubera kutamenya inzara igiciya wamaze kumenya rero ngo inzara igiciya kwishe yashize wamaze kumenya ngo inzara igiciye aha kuko n'ibyo baseriviye mu biryo ese ingurube zigiye zibura wize mwumva ko ziriya ngurube zishwe n'umudari wese kuki inzara yamwishe kandi bayamaze kujya yariyeho nawe gakeya amageza ngo ibiryo by'ingurube biramurambiye abati sibyo nagenewe nabyo ko yageze ubwo yifuza guhazwa nabyo ntihagire ubimenya nawe yisubiyemo Joseph nawe yisubiyemo kandi nanjye nisubiyemo hari igihugu kibigabirana iyi ndyo uretse kuzahaca nabwika umwanya wacana ingurube ziziba uretse ko wenda ugenda ugira gutya ushobora kwicaramo ugafatiramo ka cyane urahatambuka gusa urwo rusayo ukagurukira umwana rero ngo yisubiramo natwe rero twajyaga turya babirya ariko kubwo kutamenya urukundo rw'Imana kubwo kutamenya urukundo rwa se hari rwari rutari rwagera ahantu yumva bati izi nyama z'ingurube ndimo kurya ibintu narateje n'ibyo koko ariko ubu ngiye data yanyica basafate kumugaragu hari akantu k'akavungukira k'urukundo rwa se yari amaze gufata avuga ati reka noneho no nyir'ingurube abona umusore ahagurutse bati gumana ingurube zawe ndagiye ubwo bagiye udafatoya nzagende nibura nzaba umugaragu ahantu tugiye tubona umwana w'ikirara asaba imbabazi zasa umugani wenda umuganiye ni uko bawuciye none zajya kuhimbura wenda wasanga yarazisabye oya ni umugani baduciye ntabwo twiye tubona asaba imbabazi ze icyo yakoze yishyuye arahindura
ahindura imyumvire. Yabasha gusaba imbabazi yakiriye, ariko imyumvire ntihindure. Ariko ise yamubonye mu bitugu gutyo, agenda abati cyangwa abana nawujyanye ntagende, ariko tu ntagahazi ubundi ngo umuhano uvayo, umuhana avayo niko n'abanyarwanda umuhana ajyayo, umuhana avayo. Noneho ise amubona mu bitugu, akibona hano mu gatuza yavuze ngo iki, ngo amubabarira akiriyo. Abandi nirirwa amubaza iki ko yagiye kaba ntamutumyeho, yakubwira ngo ibyo wakoze ni ibiki, watabiyobewe none se ahindukiye mutumyeho. Guhindukira byonyine agahindura icyerekezo byayuhanye n'imbabazi twazi umubyeyi rero. Kuvuga n'ikindi nuko ntuzadahari Jeremiya n'abatuje mana yanjye yabara abatoga byarashizeyo azabikubwira. Ubu nta kindi ubite n'inkweto wari umuntu ufite ikibazo kwibasa, ubite n'ibase ibaze ubu umuntu uri muri bite n'ibase ariko kurya ibyo kurya by'ingurube kandi vrema ari umwana. Twari turi abana, nukuri twari turi abana, twarakavumbukira yarigiye kujya gusengesha iminsi 10, ariko njya nimugoroba saa sita nabwo nabikoraga. Ariko icyifuzo nari mfite numve kabisa, numve ikishijwe bye byakwerekwere wa mwana wawe iminsi 10. Nongera aho ndyama numva nabwira Imana ikashimira nko mu bwonko, ese numva ndi kumwe na papa, ariko nasohoka bakavuga iby'ingurube. Ongera ntacyo igihe numvishe mbohokeye abasha ntabyo kurya by'ingurube zongera. Ndi umwana, haleluya, ndi umwana. Yesu aravuga ngo ubwami bwo mu ijuru nubwo abameze nk'aba. Kandi yavuze ikintu cy'umubyeyi, uzi ko na rwa rugero n'umubyeyi ashaka kukubuza atari kuwarezo simbona mfite ibitabo byonyine wabyihoreye utoya oya mama mbese uko mbona ngo kugira ngo umuntu abaho ubuzima bw'ikigero ariho, umwana abaho ubuzima bw'ikigero ariho. Hari umwana bakupapa wacyungaburira umwungaburira umwungaburiye nakura azareka kunyakura azaba yarakubura ku bushake bwe. Sinzi no mucyo nyamuze baguru yabiro nacyo ni igishushanyo. Ni ukuri umwana n'umubyeyi, iyo turi ubuzima bw'umwana n'umubyeyi tukibuka data urukundo adukunda kandi twebwe kuba badukunda baracu ari urukundo. Haleluya. Nuko ngo yisubiramo avuga ati inzakuki ahangaha yisubiyemo ariko kuko iyo munyiri ngurabwira ati cyanga uzi ko so iwanyu barya avuga ati wowe atarisubiramo ntabwo yari kugenda. Soreza abaroma 3:11 bavuze cyane gitondo. Ni ukuri ririya jambo mo tubana hano utarisubiyemo ngo ubone ko ibyawe nta kintu bimaze, ibyawe nta kintu bimaze ngo wisubiremo uti ibyanjye ndabirangiza. Fasha ibya Kristo igihe cyose uzahora n'ingorane kuko ibyawe nta hantu bizakugeza. Kwihana rero ni ukwisubiramo ugahindura iki ibitekerezo, ntabwo ari ugusaba imbabazi. Mana wambabariye naracumuye, uracumuye sundi warabiretse si ibyo byubiriza mu byuma twabibaye ngope. Umuntu yatura icyaha akakikwibutsa aba tuzi ko asambane mu masengesho kubyara bishoboka. None nawe wajya ujya irere kugufata ibyaha abantu babyabira mu masengesho kuko niba itari bibaho hari n'icyumba cyo cyaka hari igihe umuntu acyadukana
niba utari uzi ko binabaho barabikongezanya kabisa barabikongezanya ageze kwatura ngo imana ibare guhaza nkakomeza nkarya ariko narageje kure ibintu byose yari yabirangije avuga ati imana ibare guhaza nkakomeza nkarya abantu bose bavuga ati ati ko tugiye duhaga tugakomeza urumva ni ikibazo abaroma 6:11 mwaba ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye mu byaha mukaba muriho ku Mana muri Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Iri jambo kereka hari n'uwacamo na bwite bigufi ahari ukabana ziriya nyuguti zayo ni ngombwa ngo njye numvise ubutumwa bwiza aho bwiyumvamo muri Kristo Yesu muri bazima nabwiye ati ibyo byaho mbwira muri Kristo urimo urabikura he aka kanya wiyumvamo uzi ko igihe ushobora kuzagera ukiyumvamo ko utari n'umugabo hano ukurikije uko Imana yabivuze nta kibazo n'umunyarwanda kandi byanashoboka uretse iyo umuntu yajyana ko ubuze iyi ngiyi sibyo hano tuhise kubera tugahindura izina tukayita Kigali kuko n'u Rwanda umuntu arwise muzehe kwize nabyumvise n'ubundi ngo ninde wise ninde mwami wise u Rwanda ese mbere ko rwitwa niba hano rwise u Rwanda ibyo byose bibyarwa na kamere hari uru Rwanda hari Imana rero rwitwa u Rwanda hari umwami wabayeho arwitwa u Rwanda rwari rwa Gasabo ariko mbere siko rwitwa Afurika siko yitwa wasanga umwami yarwite Kigali cyangwa se akarwita cyangwa n'urugero hanze ibyo byose rero bikamere tuza tukiyumvamo ukiyumvamo kuri umwirabura tutuye byose ariko none wari ko mwiyumvamo icyo nshaka rero nk'abakirisitu none Pawulo yandika rero jambo yatubwiye twese cyo kwiga akivamo ufite imbaraga uzaba wiyumvishemo ubusa ibindi byose uzirimo bizaba bimubuza ariko mwiyumvemo ko mwapfuye ku byaha mukaba muriho ku Mana ntabwo turi hano kwandamage reka kwandamage ni ukujya bose buri wese agasura akazareba ariko ubwandi namubonye cyangwa we n'uwo ntabonye uyu munsi turamusura ariko twabonanye haleluya twiyumvemo ko turi bazima ku Mana muri Kristo ibyo rero nibagukangura uri busiriza y'ubusoko nijoro bavuga bati uri hehe uzamubwira icyo wiyumvamo cyangwa wenda hari ibindi bigeze kwiyumvamo ubundi bimwe niyumvagamo ntabwo ari byo niyumvamo kandi igihe cyose uzambaza nzakubwira ibyo niyumvamo haleluya amen natwe rero twakwiyumvishemo hamwe n'idashya twaje guhamya amasaha ndabona yegereje tudatinze muri rusange hari umuntu waba ufite icyo atumvishije neza hano muri mu byavugiwe hano ngo abaze niba bishoboka mu byavuzwe yewe nta kintu numvise neza byose nabyumvise neza yewe ahubwo ndashima Imana yabigize neza ikintu nshimira Imana nabaye mu madini menshi atandukanye abanje kuba umukatolika noneho nzavugira ibyago mena agatoki kaho umugore witwa Mariya wawigisha agatoki karavunika agatoki k'umubyeyi kandi noneho mvuga amagambo mabi ndavuga nti sundi bisibira sikumva baragowe none nari ngiye kuzabatizwa muri iyo minsi bahise banjyana gutangira mu cyambere cy'ababanza uzamara n'imyaka 3
kugira ngo wige umubyeyi neza ukagira ibyo witondera ndagera mbawugaho hashira iminsi ariko rero burya ababayemo barabizi neza barobanga kudoda harimo abo bakunda nabo aho bagita basuka ntabwo babona abantu ko beza kandi nabo babona beza ariko natangiye kumva ibyo mu kiganiro cyanyu biragira buri gihe ntabwo nashobora gusiga buri gatandatu no ku cyumweru si uko gatandatu na kimwe sinzi ku badozi mwaravuze ushize ntabwo nabumvise aho rero naje kuva mu bapanikote mu gihugu cy'ubucuruzi ryajya umuntu w'umupasiteri yaratubwiye n'indi muri korali ya kabiri aratubwira ati musenge muririmbe usome ijambo ry'Imana udasobanukiwe aze kunsobanurira aze kumbwira gusobanukirwa noneho nza gusoma amagambo ari mu Bakorinto aho ngaho amagambo avuga ngo nk'uko bimeze mu matorero yose y'abera abagore bacicikira mu materaniro bya bindi barabwira noneho ndabimubaza kuko nabonaga abagore nibo bayoboye itorero arambwira ati umuntu ntabwo yakoze uyu mwuka wera ariko tubwiriza ndavuga sinari uko bivuga ngo nk'uko bimeze mu matorero yose y'abera noneho aravuga ati uyu muntu yarabaye agafite mu bantu nk'ahangaha noneho bazi ko hariyo umuntu yavangiwe ushobora kumukuraho gutyo ukandura adashobora kukwandura umuntu bashaka no kunyagira ngo twitarane noneho ndareba mbona ndabumva ariko noneho nza kuvuga icyo kintu ndi kumwe n'abantu bitwa abagaranamu arambwira bati wari ufite ukuri ufite umwuka w'Imana ntisanza nyine nanone mbana nabo turabana naho mbona gusinzwe harimo ibintu bitangiye muri nanone ariko noneho numvise ikiganiro reka ntabwo kuri bene data kuko aho nagiye ngera hose nabanaga nabo ariko ufite ibintu bitangiye ariko nashima Imana yo mu ijuru n'ikijuru ndabona nkize nkagira iwacu hafi Haleluya. Amen. Ndanezerewe cyane kuba nashoboye kuza guterana namwe nshaka kumva ahantu noneho hari ubuzima bwa Kristo atari amagambo atari kurebana ku jisho atari ukuza ngo basome ngo shyira mu izina ryawe kuko bavuga ngo shyira mu izina ryawe ukibaza ese ibyo ngibyo bavuze ko wenda nimba ari Imana yari yabivuze ko yabivuze mu gihe runaka kubera impamvu runaka ndacomeka mu izina ryanjye bijyanye nabicomekamo rero kumva hari ikitagenda nshimye Imana rero ko yashoboje kuba hano no kuwa kane naraha nshimye Imana kandi ko yampaye abavandimwe aha ngaha nagiye menya n'abandi nkasanga kandi hari ubuzima wenda hari hanze yanyu bashobora kuvuga uko bishakiye umunwa ntawubasha kuwubumva hari impamvu kuko waremewe n'ubundi uba ukora akazi kawe kandi usohora ikiri mu mutima kandi umuntu asohora igihari mwebwe Imana yabashyizemo ku butumwa bwayo izakomeza igenda ibafasha nubwo mwanyura muri byinshi bitandukanye bibazengurutse bizarushaho kugenda bibubaka ahubwo bibahe n'imbaraga kuko na Kristo yabiciyemo
ikintu navuga rero kijya kimuraho cyane mu rukundo rwa Kristo. Hariya hari uwigeze kuvuga ngo Kristo kumureba ari ku musaraba ngo bari kumujumba biriya byuma n'iki, mbese wowe ngo ntabwo wiyumvamo uburyo ari kubabara? Sinzi umuntu wabivuze mwene ndatangaha. Yewe rero iyo mbibonye cyangwa se nanabitekereje, ntekereza uwo mutima watumye yemera gufata kwakira ibyo ngibyo, akaba uwo mutima wamuteye, urwo rukundo rwamuteye kurekura umubiri we ukagirirwa kuriya ku bwanjye, ku bwa kanaka kandi mubi udashyitse utagize gute. Ndeba uwo mutima nkareba izo mbabazi, nkareba urwo rukundo, nkareba izo mu Imana yatugiriye, nkahita mbona iryo sano dufitanye nayo, ngahita mbona nta muntu ushobora ntacyo hanze yanjye cyashobora kurucingura. Nkumva ahubwo noneho ndarushaho gushingizi no gushorera muri we, noneho nkarushaho kugenda ngira ubundi buzima bwihariye numva burushaho kugenda bunganisha. Rero hari ijambo rivuga ngo niba mwaramenye ko umwami wanjye agira neza, ngo nimumwegere mwubakike nk'amabuye mazima, mube inzu ubwoko bwatoranyijwe bubereyeho gutamba ibitambo by'amashimwe. Ubwo rero nta handi dufite ho kurebera, ntabwo dushobora gusubira mu mategeko ngo tujye mu byo twashenye. Amategeko yasenyewe muri Kristo, natwe twasenyewe muri we igihe yasenywaga. Rero ntabwo igihe tumwizera twaravuze ngo ni wowe dukurikiye. Kongera gusubira hariya tugasubira muri ya mategeko ni kujya kubaka ibyo twasenye, ni kujya kubaka ibyo Imana yasenyeye mu mwana wayo, ni ukujya gusubira inyuma gutanga imbere umugambi wayo kandi iyo yarawusohoreje muri we. Ubwo rero Kristo ntacyo adafite, arabizi yuko turi abanyantege nkeya. N'ubundi iyo tuza kuba abishoboye ntabwo yari akwiriye kuza. Kumwegera rero, turushaho kumwegera, turushaho kumuhanga amaso, turushaho kuvana umutima ku bindi cyangwa se kutagerageza kwigira, ahubwo we watugize akatugira kera tutishoboye, twemere uko nguko yatugize gutwara hatubereye. Imana ikomeze ibahugisha kandi ikomeze ibafashe. Ese gato nanjye mpumeke ntaza kumererwa nabi. Muraho sasa ibintu byaryoshye, niba tuzakora byinshi ariko kubona nzayitegura kabisa. Urabona ibi bintu ni ukuri kw'Imana, ukuri kw'Imana bisobanutse neza. Kubera ni uko muzehe yakunze gukoresha ijambo ryo kumenya. Ubundi amakuru niyo abeshejeho abantu bose. Niyo mpamvu uzasanga imbuga nyinshi ku isi ziba zishinzwe gutangaza amakuru, bibe intambara, bibe imikino, bibe udushya, ni amakuru yirirwa azenguruka isi kugira ngo tumenye uko isi imeze. Uyu munsi nkaba ashobora kuvuga amakuru yo muri Amerika, kandi n'umuntu uri muri Amerika nta mpaka. Ndayizi se Amerika nari nanakanje, ariko nta makuru numvise, hanyuma ntajye ndayavuze. Rero aha hanze bahishwe amakuru,
kandi Yesu nawe atuma abantu yarabwiye tumwe mugende mubwira abantu bakuru mugende mubabwire yigeze ababwira ngo mugende mubwire abantu ibyo bakwiriye gukora mugende mubwire abantu ibyabo uzayumva akemera ko ari ukuri uwo ibyo bizabirana. Hari ibintu rero abanyamadini bakunda gukoresha byo gukundana kunde bagenzi bacu nk'uko twikunda. Abo maze iminsi nibaza kandi namwe mumfashe mu by'igisubizo. Noneho turi abakristo umunsi dufite umwuka we, ariko njya nibaza nk'ubu mfite bakuru banjye n'abashiki banjye, noneho nibaze ko mukuru wanjye afite umwana w'imyaka 10 akaba ari mu wa gatandatu segonderi cyangwa se mu wa gatandatu, n'uwanjye akaba yigayo. Si mukuru wanjye ituve ndimwe hansaidiye nabuze akaminervare k'umwana nawe nkamusaidiya. None abo bana bombi bari mu ishuri rimwe mu mwaka umwe, ibizamini barabisohoye. Ngiye kumva numva umwana wa mukuru wanjye yabonye amanota amuhesha kwiga mu kigo cya leta, uwanjye ntiyanakaba akavuwanjye. Urumva ayo makuru? Noneho mumbwize ubu shobora kuzamuka nkakubita umutwe kuri parafo numvise ko umwana mukuru wanjye yabonye amwinjiza muri leta, yewe uwanjye ataje no mu banjye. Urumva mukuru wanjye hari amakuru yakiriye umuhungu wanjye, nanjye harangezemo. Shobora gushyikira kwishimira uwo mwana mukuru wanjye nk'uko se yabyishimiye. Kubera iki? Kuko ntanazi. Aho niho ububi bw'umuntu buri. Urumva? Naho ngaho. None bibaze rero Imana kugerageza muri ubwo bubi wikunde. Ntabwo bishobora kuba. Ariko nyamara Pawulo yaravuze ngo mu rukundo nimo amategeko y'Imana yose sohorera. Ni ukuri kw'Imana. Urukundo rw'Imana ni Kristo. Nta munsi n'umwe rero kuva nakizwa nari numvaga ndavuga ikintu hano ntazi nanjye, cyangwa Bernard hariya, cyangwa mwene data Joseph hano. Noneho nimbona iteraniro biryohewe n'ako kantu, ngo numve mu mutima wanjye hariya hajemo akantu k'akazika. Bavuze ukuri kw'Imana zarinda mpfu ibyo bintu bitazamuka. Kubera iki? Nuko ndi muri Kristo Yesu. Noneho rero gukunda mushiki wanjye no kwishimira umwana we ko yatsinze nahe buriya biri hanze ya Yesu. Ni ibintu bijyanye na kamere, ni umutungo kamere wa kamere. Ntabwo ari muri Yesu cyane. Umutungo kamere. Muri we rero ushobora kumvamo ivangura n'ibyo muzehe yavugaga, ushobora kumvamo agashyari, ushobora kumvamo akazika, ibibaho. Ariko hanze tuzabinda imwe, ariko nitujya kudepoza akazi nzitindaho nereka Imana ikibazo mfite. Kandi nawe nzi ko ufite umugore n'abana, ariko ntugire ngo nzagutindaho ngusengera ngo ahari Imana njye nakabura mwene data akabona. Naba mbaye byajya mbabwira. Ntabwo bishoboka. Ariko nzahora nishimira uko nungutse Yesu muri mwene data. Mpimbaza Imana neza kuko aho nyine niho urukundo rw'Imana rwuzuye. Rero aba banyamadini badukubita ibintu bidashoboka, kandi nabo barabizi. Niyo mpamvu bahirikana ku buyobozi hariya. Ese niba akunda mwene yaba wishimiye ko mwene se bamutoye kuba reperezida, ukibarwana
tugambane tuzamo tuvane iri inyuma iri inyuma hari basta ntabwo kantumvaga maze iminsi nkirana reka dusezerere abantu dusezerere abantu uyu mubiri nawe nubwo uri mu ibyaha ariko hari igihe ukenera kuruhuka cyangwa ugakenera ikijya mu gifu bakundwa niba tutahawe umugisha twasibye aho haba imana ishimwe utahane ubwo buryohe uzatume ejo nimugoroba mugaruka no kuwa kabiri no kuwa gatatu no kuwa kane muje kare kuwa kane byaba akarusho kuwa kane ho rwose tuba dufite ibintu byiza cyane